taramufite aracyafite iwabo urumva ugende ubajyane babunge nk'abana babo njyewe narabihaza ibintu bya ariko ni wowe turi hafi byibura muza hano mu nsure nk'umushuti wanyu ese mundi nge ntago nzigera mbona muje mwishimye muzanya kantu mvuga tereka tujye kwa majona ni nduru buri munsi nduru wahaye ariko nuko rero tuba hafi uduke muri baza ariko buriya inama yawe ari igihe na dufasha nkabona gahenge sha sawa rero ndabona sinzi ibyo arimo hano reka turasubira kije kuzambaho ni ikintu kitari kiza mu buzima ni yeke kangugira inama nzima Florence ntabwo ari umugore w'umutima ntabwo ari umugore washyira mu rugo kubaka aho ngo yubake Florence mutandukanye n'umugore w'umutima kandi nureka Florence uzubaka urugo kandi abakobwa bezamana uragenda muri no mvura ndibimpa iki si ni mvura yatuma ntagenda Se chibi wey sorry ihangane wey ase what's it doing betse gato ufite ikibazo kibeta beti sorry wey muri kurira umugore ariko none se urashakisha umugore wanje atoni singaho ariko rero murakabije twese muvuye wasinze kuzugwirirana aso urona tarwaye wamusindije eh urona tarembye akurubuga betara rwaye bete cyaho ni cyo umugore mwana wandetse wambabari ukandeka nkundi urambaze n'isi kibazo ufite ni kebete ako karero na gasuzuguru kuza mu muzandabira namuvuye gusinda hanga mu muza urura rwaye warwaye rya rwaye iki toni waretse kunyuka amagambo koko narwaye iki si wowe nyine ntacyuzi nta n'icyo wari kumenya none urarwaye iri joro se mutashye muvuye he ahubwo se burareka nkubaze buraho wavuga ko beta ari umugore wawe none nta n'ukuri umugore wawe ni gute rwara bikagira ngaha koko bura uri umugabo wanabwa ari umugore wawe yaba ari umugore wawe wari kumwitaho reba kuntu yarembye nje mufa umugabo wanje toni sigaho reka kuvuga amagambo menshi kuko we ntacyo umaze ise waruza hondi nyine waruhazi wowe beti waruri mu bagabo uyu sindaye yawe okay nyine niko wavuga kuse wa mugabo we niko wavuga uranyita indaye koko reba kuntu kwibereyemo we n'izo ntekerezo wifitiye muri wowe hano mvuye urahazi wowe ndabiza aho muvuye niba muvuye muri roke nge ndabiza vuye kwa muganga urumva nge nabyutse mu gitondo urije kumurwaza reka kumbaza ibigambo byinshi nabyutse mu gitondo nkunyura aho ngaho zikurara mu cyumba cyawe nanjye mu cyangwa uri no kunsakuriza n'iki ubundi wari kumenya aho nagiye gute uri ku matelefone n'abagore usakuza museka mwishimye ubwo nari guhera hehe nkubwira ngo basi imperekeza nge kwa muganga meze nabi ari mu matelefone nzi kukwitaho kandi ngo uri umugore we siko bivugwa nagiye byibuze sinari bugereyo nageze kuri gate ya hepfo ndicara uyu yahasanze ariho ndyamye antwara kwa muganga none ngejeje hano warangiza ukavuga amagambo nkayo hajye ubwo wambwira ko umaze iki nise beti wigeze ubimbwira njyewe ngungu nakubwiye ngo nari kubikubwirira he wowe telefone waraye umena amatwi waje kusuwe tutararana se ubwo rya kusonera ko ntararana nawe ubuse ko wamenye amatwi ntararanye nawe iyo nza kurarana nawe noneho nanirwariye nanimereye gutyo byari kugenda gute ako wa mugawe kukikomeje kwasa beti habe no kubamurika mu byari kwa muganga ni yarapfuye haje burahera uvuga uravuga iki mu byo ndamuzanye wambwira ko mariye umugore wanjye ku munwa gusa mbese ni umugore wawe ku munwa nibwo bugabo bwa ufite ndaya kwe frema nta soni ndatabara umuntu ngo ndindaya ngewe bete ihangane wakoze kumuzana ngaho ta uyu muruho uyu muriho uyu muruho uzarangira gonde kandi njyana basi uyu ni umugore wanje taha mureke wimuke nabi mureke aratahane kuneza wimuke nabi va taha beti urabuki beti ngwino tujye kurya ngaho ndeka ndi njyana cyashye ntubundi beti ase vuba rwa ryari mugore
njye mu nzu mukire mane. Amashye kibazo. Ni cyo kibazo kivutse. Mukire. Mvuye mu rugo. Uko nazaga nitora toza gutya. Nyebuka gutya ndebe inyuma mbona William yankurikiye. William? Eh. Mbona William yankurikiye. Yankurikiye. Mbonye yankurikiye. Tatuza navuga ati si bibintu. William. William we ubwe guke gite ari wundi inyuma ari kunyuma. Katagukurikira ugatagukurikira. Mbona ari kuza yitora toza kwa kundi gahoro gahoro. None mwingira nta. Ni hehese? Ni. Mu rugo nyiri wanyu. None nyine ni muri zikartier se cyangwa ni quartier ziwanyu. Wowe ni kuvuga ngo ngiye nkiva mu rugo. Ikintu ngiye nahise ntekereza. De ubanze unyumve neza. William ashobora kubaza neza ko nge nawe tubonana ahubwo nkaba naramwimye amakuru ahubwo ujye ukebukurebe kuko gutya simba nizeye neza mbo mbitekereje mbonye kundi ari kunyomeka ndavuga ati okay reka nanjye mukwepe ugomba nkase gutya ku nzu ngaruka gutya inyuma urakurikiye ngarutse gutya inyuma mpitanye imanuka hepfo ndatibika ndiruka noneho ngeze hepfo mpita mpindukira mu kandi kayira ndagaruka kugira ngo ndebe ne SK yaba yamaze kumenya neza aho ndi guca ngiye mwaze gutya mubona ari kumanuka hepfo yambuka za kibagabaga asubirayo niko nange mpise nkata ndavuga aterekanze nkubwire ariko reka nkubwize ukuri waba warakoze amakosa ukavugira kuri phone ariko kumva kavugira kuri phone ari kunyumva eh turi nko kuvugana akakumva cyose oya zana ryo wakoze mwana kuko ikigaragara nuko amakuru yarayafite nuko kwizera biragoye ko azonya ko kwizera amakuru yo arayafite ahubwo sinzi ikintu kuri William hako William abikinzika buriya Oya mabikinzika ndaka nkubwiza ukuri de bibintu igiye bimaze ngo nyina uraho uraturamye wende use ko byarangiye ariko reka nkubwire mure ubu William wavuga ko reka amafaranga yatakaje ni menshi amafaranga yampaye rega ngo yo kuguhiga harandi yahaye abandi bantu bo kuguhiga ntiyayabona none se niba agiye kujya hanze kukima kukibira bintu atangiye kubikora none se gucya tasiga kwishye none nkwerekeye nange guke atashobora gutekereza ko yasiga kwishye reka none ntange ngiye kumukorera ubugome atazigira yibagirwa mu buzima uri igisazi uramukorera ubugome umuntu ko guhigura mukorera ubugome ahubwo uramwiyereka ahubwo arakwica none ubugome reka nkwereke sibyo niba tekereza ko ashora kugenda mpemukiye nange ngiye gushaka uburyo muhemukira kuburyo azamara nk'umwaka wose ari muri koma hanyuma ibyo yiratana ngo nakazi yari ni we na France kwiratana ngo mugabanye agiye kujya korera nka maero man ahubwo nzamuhemukira kuburyo azamara umwaka ari muri koma urumva ahubwo mvika kankubwire dewa uramwiyereka none se ngo wakora iki se urumva aramara umwaka ari muri aramara umwaka ari muri koma wowe de wowe ushakishwa na William Oya ikigaragara nuko nanyereke unose nange ngiye kumushakisha nkuvuga ngo sibyo urahiga uguhiga William sibyo iyo ngiye nshaka kumwica mba naramwishye kuko urabizi ko nigeze kumufatira icyumba yewe we yumva ishaka nari guhitanye ariko nge mana ibintu nge nago mbikira reka ubwo turagutwa twamujijisha William amasaha yenda yazi nta kintu wakora kuri William we kisaza ariko eh wamwica du muri koma se wamukorera iki nta kibazo kibazo ngiye buretsura mecha buru murakabije turise muvuye wasinze kuzugwirirana aso urona tarwaye wamusindije eh urona tarembye akurumba betararwaye bete cha wane cyo mugore mwana wandetse wambabari ukandega nkundi urambaze n'isi cyose ufite ni kihe bete Uko karero nagasuzugura kuza mu muzandabira namuvuye gusinda hanga mu muza uru rwarwaye warwaye rya rwaye iki Toni waretse kunyuka amagambo koko Narwaye iki se wowe nyine ntacyuzi nta n'icyo wari kumenya None urarwaye Iri joro se mutashye muvuye he
ahubwo se burareka nkubaze urawo bavuga ko beta ari umugore wawe none nta nokora umugore wawe ni kutarwara eh bikagira nga koko eh ura uri umugabo no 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 ndabihakanye undanze mbaye mu gakoko ha nitwimbwa umuntu w'umugabo mugabo eh azansambanyirize umugore mu maso yanjye no ntabwo nabyihanganira ntabwo nabyihanganira n'uwanyumva yanseka ibyiza nuko namwica akavaho no no ariko reka nasezeranyije Betty ko ntazafuha kandi nzabirebesha amaso gusa singira icyo nkora naba ntsinzwe nayo no competition ubwayo ngiye kubyihorera nihangane ako ndabona nzatsindwa tu ntabwo nzi niba nzihangane iteka bizi kwihangana bizananira bisarangira n'icyo umuntu bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse akakanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamvu mujugunye umwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi nihangane umwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba gusundirira mu masiko tutarajya kwa muganga ubwirwa n'iki niba ari ngiye cyane bari ufite ikibazo Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta muntu utabyara umuryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite Yirubate ndi muzima nubwo yena narabona umwanya w'ugumera ko ariko icyo nkora cyambere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turi bicyo gukora eh Tracy na Arno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo deka kunyinisha ariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy na turako uyu mwana rekezo komedi zawe Naguanye sera. Niba usubwenge tangira uvugisha kuri. Uvugisha kuri cyujyanye. Kuko nimara kuzana umujinya, nta kintu ubusobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese Korobata ashaka umwana, byo biragenda bite? Tracy na Arno, ese ukwe burakorwa? Byo nabyo se biragenda gute? Kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV. Ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe. Manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere. Muko yireba. Jinyawiki. Siko mbona ukwambi ku mwana pampu y'ikufuritse noneho. Iyo byara witeguye. Iyo menya series.